rero kuba no makuru ari bwagiye hanze yuko FRN na FDLR bari kwinjira Burundi byato nato iyi nkuru mbonye iyo mu FDLR rero yagabye igitero kandi aho urabwira abantu ko azakura ubutegetsi wende ubundi yushatse kubwira abaturage ko azakura ubutegetsi ukimika ubwawe nuko ubereka impamvu zatuma bagufasha bakanakwakira no Antonio wa murangura yarari aho ngaho yego barahuye basubiyeyo abatasi impuguke bakongera bagahura cyakora aho abatasi biri gucanga abasesenguzi majo politique uzaza kabishya ko ibona icyo twita icyerekezo urubutingo rero urumva ibintu byose ni ibintu bihura abaturage bakamera nk'abasigaye mu kintu kitwa kuba badafite amakuru yinda kugira icyo bafasha kizi very clear niba tumaze kubona abakuru ba diplomasi bakwinjuzi renze sheshatu within one year sheshatu nera bazinsanga ziragiramwo donc umutekano ku Rwanda sumeze ute ibi bintu icyo nkunda kubwira abantu nuko nta surprise ku Rwanda nta nkuru ibibaye ndi kuri France 24 cyangwa ku Banyamerika ariko sinzi niba mwakurikiye byose yavuze ngo ariko ari byo dusaba u Rwanda ariko harimo akantu kamwe niba turabasuje rero tubahaye n'ikaze bakunzi ba The Sounds of Mabura aho muri hose aho uri hose tukwifurize ubuzima bwiza buzira umuze ruga umeze neza umeze neza sigambara nk'aba diplomate wa mugabo hari umuntu wambwiye ejo ngo urugo papa cyura n'ikintu n'ese twanze kuraza aya makuru kugira ngo tubane nyine mu busesenguzi bugiye butandukanye na update nge ndi Alain Nsabimana nige tujye kubana n'ubundi muri kiganiro rugamba we arahari umeze neza FDLR na FRN bamaze iminsi bakiriwe n'u Burundi ese biratanga butumwa ki ku mubano w'ibihugu byombi ndetse no mu karere we aya makuru ntekereza ko bakunda gusoma itangazamakuru ryandika n'abakurikira ama ministry ishobora kuba bagiye babyumva babibona ni amakuru tutari buze kwita ibyuha cyangwa se tutari buze kuvuga ko yaba abeshya mu by'ukuri ndaza kubereka noneho byaba ikintu kinini biranasobanuye ikintu kinini haba mu karere ariko bikaba n'umwihariko kuko nabibonye ubwo n'ijisho ry'umusesenguzi ku mutekano w'u Rwanda ariko bigahita bikomoza no ku mubano w'ibihugu byombi ku biganiro byagiye bibera i Rwanda muri Angola cya mbere icya kabiri cyabaye ku itariki ya 30 wabonye ko minisita of foreign affairs bagiye bahura mu bihugu ububanyi mpuzamahanga ububanyi n'amahanga yaba Therese Kayikwamba yaba Shingiro rero kuba no makuru ari bwagiye hanze yuko FRN na FDLR bari kwinjira i Burundi byato nato iyi nkuru mbonye ni inkuru ya kabiri irimo ishusho imwe mu gihe kitageze ku minsi 60 ni n'inkuru ije mu gihe turi kumva n'izo nkuru ziri kujya ku mbuga zabo za minisiteri y'ububanyi n'amahanga y'u Rwanda y'u Burundi yangura bagaragaza ko bano bakuru ba diplomasi bari guhura kandi batanga icyizere yewe mu masaha 48 ashize nabwo nduhungire hereye yavuze yuko rwose umubano w'u Rwanda n'u Burundi abanyarwanda tugomba gukomeza kwizera bano bakuru ba diplomasi zacu usanga umunyarwanda wa leta muri minisiteri ushinzwe ubutwererane bw'akarere retired general James Kabarebe dusanga none mukuru wa diplomasi y'u Rwanda Olivier Nduhungire imvugo zabo n'ibikorwa byo kwakira bano ba diplomate bava hanze bigaragaza yuko umubano w'u Rwanda n'ibindi bihugu bimeze neza ariko bigeze ku Rwanda n'u Burundi bihita biba niba ndahita nka kezi sitade sinzi kano kanya ko baba abaturage b'abanyarwanda b'abaturage n'abaturage b'abarundi bari confused ariko tugende kuri aya makuru bari confused gute rero muri ubu buryo rero niba leta y'u Burundi cyangwa se bari mu rujijo mu ruhe buryo nikindi kubabwira nanjye kuri aya makuru nyine nahise ndeba niba bakuru ba diplomasi badusobanurira neza yuko kubizera byo ni kimwe turanabitegetswe ni n'inshingano nk'umuturage kuko twe turabagenerwa bikorwa b'abantu bari mu myanya ifata ibyemezo icyo kiri kiri ariko iyo duhuje ayo makuru tumera nk'aho nta kintu dusigaranye kiratwereka icyo cyizere kuko ubundi njye nakomeje kwereka abantu ngo mu gihe tukibona ibintu bituma umwuka mubi hagati ya Kigali na Gitega ututumba bitava mu nzira deri twumva none byagenze gutyo ejo tukumva ibindi n'ubundi icyizere cy'uko umwuka mubi uri hagati y'ibihugu wenda kuba warangira kurangira byo uzarangira yemeranye ariko nuza kumbaza ngo ese ni vuba aho ndaba nkubeshya
hari nayo nakubwiye ngo even me nabandi batandukanye bareba no makuru azasanga ndi basigara bavuze bitese bakuru ba diplomasi kubatubwiye ibi ku rundi ruhande ni nzego zidahuza ngarutse kuri iyo poe rero kuba iyi FLN ni FDL bamaze iminsi mu bihe byashize hari byavugaga yuko bano ba n'umuyobozi wa FDL wa mini wa Wazalendo urumba jire bavuga yuko yavuye mu bavuga yuko ashobora kuba yari umwe mu bantu nyine ba hafi cyane mu kitwa FDL itara joininga ngo ihindure bizina yitwa Wazalendo nawe yakundaga ingendo za hato na hato zerekeza Burundi nabitwa bitakwira bano bari mu nteko ishinga amategeko Kinshasa. Ibyo byose kandi bari abantu niko kuboko kwa mbere ku butaka bwa Congo kuri inyuma gufite n'icyengezo w'amatwara byo kurwanya M23 no kumvisha abanyekongo no gufasha Congo kubabwira yuko bari kurwanya umwanzi wabateye atari umuturage wa Congo. Ubuze amagingo ntabwo M23 inzego nyinshi zirimo irakora abanyekongo. Icyo akoze mu hari ingingo ndibuze kugaruka mu kanya Patrick Muyambonye yavugiye. Urabona ko turacanga cyangwa kugira ngo ingingo rero mbanze numvise biracanga abanyapolitike bo hasi abaturage abo mu burengerazuba biracanga bande bagenerwa bikorwa twebwe abaturage bibyombi kuko kandi bikunda umurundi ahantu hose yicaye Burundi bamubwiye yuko ba leta nkuzi y'abarundi yaramufungiye umupaka wabonye ko turafite amakuru yuko hari abaturage barenga 77 bahaca ibitoke bamaze kurindimurirwa muri za gereza zitandukanye bazira kuba mu bihe bitandukanye barangiye ku butaka bw'u Rwanda mu buryo butemewe n'amategeko. Kugira umupaka byo nk'igihugu cyafunze umupaka byo kuguhana si igitangaza, ariko icyo bari kuzira nicyo kiri iyo sensitivity yo kuvuga ngo bafunze abaturage babafunze kuko binjiye mu kindi gihugu abantu bahita bibaza ngo ese koko ubwo niyo solusiyo cyangwa solusiyo nuko badiplomate nuko abantu bari mu myanya ifata ibyemezo mu bihugu bicara bakavuga ngo ariko biragenda bita umupaka ufungurwa wo guhora tumarira abaturage bacu muri gereza. Iyo ngingo rero urumva ibintu byose ni ibintu bihura abaturage bakamera nk'abasigaye mu kintu cyitwa kuba badafite amakuru yenda kugira icyo bafasha kizima. Very clear. Niba tumaze kubona abakuru ba diplomasi bakwinshuro zirenze esheshatu within one year, esheshatu nayo abazi nsanga ziragiramo, uhita wibaza ngo na harimo uruhande runanize urundi byo birumvika. Ariko se niba hari uruhande runanizwe ubu ni incuro imwe ebyiri eshatu surusira zarangira kwirirwa muri izo ngendo za hato na hato. Cya kabiri uhita ushobora guhita wibaza kuko abagenerwa bikorwa batwebwe hari amakuru banga dushobora kuba duhishwa. None se uno munsi twumvise ambasade Nduhungirehe ahuye na Shinge, yego Therese Kayikwamba nawe yararaho, no Antonio wo murangura nawe yararaho ngaho, yego barahuye basubiyeyo abatasi impuguke bakongera bagahura. Cyakora abatasi biri gucanga abasesenguzi ba geopolitique uzaza akabishya ko ari kubona icyo twita icyerekezo urubuto ruzima mu nkunga bisi ngiye kubwanjye ko nagiye nababaza ikibazo. Wenda kano kanye twumvise ngo bakuru ba diplomasi bari guhura twatangiye kumva ngo FDL bagiye kwisenya nabyo ndaza kubera ukuntu birimo birandika birandika nyinshi. Ariko kuri iyo ngingo wenda warumbaje ngo se umubano w'ibihugu byumburaga nahe donc umutekano ku Rwanda sumeze ute ibi bintu. Icyo nkunda kubwira abantu nuko nta surprise ku Rwanda, nta nkuru ibibaye very clear, ibi nabisubiramo rwose mbihagazeho. Icyatunguye u Rwanda cyo ntekereza ko kitari menace ni ukufungiraho umupaka kuko wabonye ko inzego zarabitangaje n'umubwizi w'u Rwanda yabigarutse, yego wabonye umupaka bawufunga, yego icyemezo bafashe ubwabo tutigeze twumvikana ko sibyo, aho bihita bigaragara yuko byatunguye u Rwanda. Ariko iyoherezwa ry'abasirikare b'abarundi kujya kurwanya kwifatanya na FDL wabonye ko u Rwanda rwari runabifite mbere yuko baba deployed there. So bishatse kuvuga iki rero, kuba FDL na FLN iyi ni imitwe ikomeye kuruta indi yose twumva muri yo niba ndabyita muri opposition cyangwa se irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda, yo iranerura bakavuga yuko intego bafite kuva no kugeza igihe tutazi ari ugukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda. Intego y'ubuzima bwabo bwose no ubutegetsi bw'u Rwanda bivanga no guhungabanya umutekano no kwangiriza ituze by'u Rwanda n'ibirenge ibi, nuko abo guhungabanya umutekano byo biriya bintu barabigerageza sometimes mwabonye ko babikora bajya bamuhanga zabugisha bakica abantu rimwe bagashimuta imitungo y'abaturage b'u Rwanda gukuraho ubutegetsi n'ibyo dukora imibare tukabona bikubiye gake, hari ukubivuga, hari ugutegura imbanziza mushinga wo kubishyira mu bikorwa bikubiye gake. Mu buhe buryo bikubiye gake tugendeye ku bushobozi bw'uko kuvugwa byavugwa kuba byaba mu byifuzo ariko gushyirwa mu bikorwa byo twa byabaye ngombwa ko tujya mu mibare ngo turebe kuko nabonye bafite imvugo yo kuvuga ngo uko RPA ingabo zayo ziza bakajya ku butegetsi n'ibindi bagatsinda fare, numvise bafite apoka atitide kuko kugira ati natwe ni
ati why not twebwe ati why not ariko yugiye mu mibare ukareba impamvu RPA yarwaniraga ugahuza n'impamvu za ziyo FDLR nyine biragwa motivation ziratandukanye very clear biratandukanye no kuri n'ucuru tujya no mu baturage nuko nabiyera ngo de usanga the way RPA yabashije kujya kuri karimbura yo gukompensinga abaturage no kubereka yuko ari abantu baje bakenewe bihabanye cyane ni FDLR yakakaye kuko niba bari buze hariya zamusanze bakica abaturage tutarigize tubyumva kuri RPA n'ababigerageje mu bari muri RPA bona makuru agaragara bagiye baraswe barashwe na niki nabo binjiranye mu gihugu bagati sicyo cyatuzanye baje gusavinga igihugu no kugifasha no ni mu FDLR rero yagabye igitero kandi aho urabwira abantu ko azakura ubutegetsi wende ubu ni yushatse kubwira abaturage ko uzakura ubutegetsi ukimika ubwawe nuko ubereka impamvu zatuma bagufasha bakanakwakira none bimwe mu bitero tubona bigerageza kwinjira mu gihugu bigica abaturage n'amakuru ari hanze ntabwo ari ayo mimbi sibyo ibyo byose tubihuje rero tubona ko harimo mekanizme do niba ndabyita the possibility sinzi uko ndaza kubyita mu kinyarwanda ariko ubona ko nyine ntabwo inzira zabo zipavinze neza igisirikare baragifite meza n'abateramunga abasore barahari kucisekeze ko yakuri yatanga ikiguzi icyo ari cyo cyose uwashaka gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda deja we ntanavuga ngo urwo Rwanda bwa Perezida Kagame kuko we yashatse kubiha inyito nziza ituma abanyarwanda tutamubona nk'ikibazo bakunda kuvuga ari Kagame nabo bari ku butegetsi n'ibindi ibyo byose ni ukwikururira igikundiro ngo yereke abanyarwanda koko binabaye ngombwa akagira impamvu ituma yinjira mu Rwanda muramwakira sibyo kandi muramufasilitatinga muramworohereza muri make ikibazo si u Rwanda ikibazo ni his excellence rwose nizo speeches yabisubiyemo inshuro zirenze eshatu ko nta kibazo n'iki na kimwe Congo abanyarwanda bafitanye na Congo ati ikibazo dufitanye n'umuntu umwe regime Kagame nuko ndacya gifaransa cya Sonic Silence bitse ariko aho hose rero niho ndi kukwereka ngo uyu muturage nimvuga ngo umuturage wa Kagame wenda abantu namuze kurakara ibi byagaragaje ubundi ku itariki ya 15 hari isuko twatoye 14 na 15 muri diaspora no mu Rwanda biriya biba byarakonfirminze ko kano kanya kwifashisha umuturage ugira ngo ugirire nabi Perezida Kagame bikubiye gake sinzi niba bwari bwa buryarya ariko nkurikije uburyo abaturage nyimbabona ni abantu buriya bagira uburyarya buke ku bijyanye no gukoresha amarangamutima yabo n'uburyo iyo ufashe nk'amatora yo mu Rwanda uburyo yagenze bwari nk'ubukwe abantu bateramo dukostime abandi bambara imikenyero abamama ngiye ndibuka abakecuru rwose biwacu bagiye bambaye imikenyero nta kindi kibuze cyagenze biriya bintu byari gufata indi nyito iyo tubona abagore bagiye bavaza rubavu bakitera hari abantu bababwiye ati muze tugenda isura bizakugaragaza y'u Rwanda ariko mu by'ukuri nta makuru yigeze agaragaza ko bari abantu FPR inkotanyi yigeze bamanipulatinga ngo bagire ibyo bishyurwa hari nabo byagiye bigaragara yuko iyo amatora yari arangiye bari abantu aribwo bagiye baza kuri kamera ati njye ni ubwa mbere nari mbonye Perezida Kagame ati bamwe mu banyamuryango ba FPR inkotanyi baratunguwe bwari ubukwe biriya rero biba byagaragaje ngo umukuru w'igihugu w'icyo gihugu ashobora kuba ikintu bakuye ese dushatse kumudaniza kumubangamira twakoresha iyihe turufu inzira yacu imeze ite kandi muri ibihugu byose wagiye ubona byaba byakozwe n'amakuru leta byaba byagiye ubutegetsi busenyuka first of all byaheraga mu bwumvikane cyangwa se uko abaturage bumva ubwo butegetsi so urumva ubwo rero ngena ni ibintu bike bike mba ngenda mpuza ngo mbere ku buryo bigoye imibare nyine kitugaragariza nuko bigoye hari kubivuga kubitekereza no gutegura uko biri bukorwe then n'igikorwa cya nyuma cyo kubishyira mu bikorwa kwitekereza no kubitegura rero byakorwa rwose by'u possibility yabyo irashoboka cyane kuko nabwo ni igikorwa gifite abaterankunga ariko uko bishyira mu bikorwa nyine nibyo shisha bimbone ko nako bitamizme yo ni ndende urukuta ni rurerure kuba byakorwa ariko wende kugira ngo mvire rimwe aho i Burundi Sonic Silence Perezida Ndayishimiye maze iminsi nge nitegereza uburyo indongozi z'u Burundi uburyo ibintu biba bigiye biri ku murongo n'uburyo biri gukorwa umugabo ubona ko ari bizi mu bikorwa byo kugerageza gutsinsura gukura mu nzira icyuho igihugu cy'u Burundi kimaze mu minsi hari abakamye mbazi iminsi mbona byivuga ko agiye kwinjira hariya mu Burundi so Perezida Ndayishimiye rero kumushyiraho task yo gutera u Rwanda gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda n'ibindi nk'ibyo mu mutima we regardless yaba adafitiye urukundo u Rwanda regardless hari abamubwira bati dufashe twumva niwe muntu wagaragaje ko ashyigikiye Tshisekedi ese yawundi yabishobora niyo yaba ari mastermind cyangwa se ari we ubiri inyuma ari we ubi umuyobozi wabyo ubiri inyuma hari iyo capacity arayifite capacity Perezida w'u Burundi Sonic Silence Ndayishimiye bibaye ngombwa akabikora nk'akazi byagorana niba ushaka tugendere ku bintu byoroshye cyane
buriya tujye tuvuga ngo nubwo kugenda kure kare atari ko kugerayo ariko turanareba ngo si wagiye kare yibuse bingana iki Kagame arafite experience muri domaine zose zaba z'igisirikari zaba za leadership zaba izino icyo twita public relation aho hose ari mu butasi ibyo byose rero tubihuje ubwo ngiye nkunda kwigira tujye ku meza y'ibifatika y'ibihari tureke amarangamutima nyine uvuga ngo ni perezida wacu abanditse ni w'Uburundi nabonye ari byo bihita bibica mugatangira kumva ko hari n'ikibazo ariko tujye turi ibyo dufite hano ku meza yacu ibyo byose rero biravuga ngo biragoye yuko umuntu uri mu nzu y'icyumba kimwe mbona bitoroshye yuko yakubwira uburyo urafata neza inzu y'ibyumba 10 cyangwa igeretse sibyo ntishobora kuko managing icyumba kimwe ubwo ngire mbahayizongera ubwo wewe wizerera muri experience experience irakunta muri ubuzima bwacu bwose tubayemo umuntu azakubwira ngo umuntu ufite urugo amaze imyaka 20 uriya muntu ari experience kuko umuntu amaze imyaka inarongoye afite urugo kuko hari ibintu byinshi atarabona narabyara ngo abana be benshi bamwe bapfe abandi babibisambo babona nire so Perezida Kagame rero kuva 2020 kuva mu 2020 hari challenge yagiye ahura nazo hari imitego yagiye ategwa sibyo hari imijugujugu yagiye yo muri West very clear muri West bamushinje kuba mu dictatorship n'ubu baracyana abikora by the way ariko urabona uburyo bicamo amatora akagenda ku 12 agaciro development fund irazamuka iranarwanwa ejo bundi wabonye ama contract akomeye igihugu rwanda cyagiranye ni zimwe zarageze zinapfa mu buryo diri yaba yari mukira yari yarapfuye ibintu byose mukuru y'igihugu cy'u Rwanda bamaze kwegisperiensa ujya kwa generali neva rero utoje ubundi demi ivente imyaka ye ine gusa areba uko ibintu bimeze sintekereza ko rero kano kanya ari kuri kalibure yo gufata bino bibazo akeneye gukuramo igihugu cy'u Burundi nta pressure yashyira ku Rwanda muri make ntaje ntayo mbabarire ntago nta rwego tuzuguye habi ya gisirikari ntayo iri social akano kanya se reka nkubaze since 2020 nihe iki gisirikare cy'Uburundi kigeze cyo experience ibibazo byo kujya mu rugamba no guhashya umwanzi ku byo bita cyagorana kuri map twabyumvise no kurwana na FDL no guhagarika Red Tabara iyo twareba ngo bayagaritse ku gipimo kingana iki twa nagaruka tukareba ngo Red Tabara ubundi se koko ifite ubukana kibwo kuba yabangamira Burundi sibyo ariko nituza hano kuva 2021 u Rwanda ruri kapo delegado ntabwo rureshu u Rwanda ruri muri kare ntabwo rureshu na mbere yaho u Rwanda rwari ruri muri Sudan till now sirikari bari bari kwambika imidende ariko imidende ari ruswa babaha cyangwa nta kiguzi u Rwanda ruba rwatanzwe ngo barugira bere cyangwa barugira abantu bakoze ibyo bakora bidahari so ibyo bo mwenda hari abantu bumva bino bintu bikabagora byo kubyakira donc bakumva ko buryo umwe cyangwa ubundi hari ibiri no kuri mu Rwanda noneho nindi ejo bundi 2023 yoreje abasirikare mu Burundi bari kurwana na 2023 turaza guhita twibaza ngo 2023 iri so kugira ngo byorohereze 2023 na koalisiyo iri kuyirwanya ubwo irimo n'abarundi iri hehe iri gukora iki twite tubaza ngo RDF ubwo rumbaje ngo mbahingire ku gisirikare RDF iri kurwanya Arsenal wa Jama ubwo nabona ndiba mbivuze neza sizi ngo nabona bano ba terroriste ba Islamic State ese bo bari izongera turaza bageze kuri etape bari kuri etape donc na yahe makuru ari kubavugwa ibyo biroroshye mu kanya turaza kwinjira muri masisi urebere uri kwambikana turaza no kureba uruhare rw'ingabo z'abarundi ese kano kanya ruri he kugufasha igisirikare cya Congo ibyo byose rero ni bikwereka ngo bwana munyamakuru zino nkuru za FDLR zo kwinjira ku butaka bw'u Burundi na FLN iyo ni imitwe kabombo cyangwa ikomeye kuruta indi yose ishobora kuba yagira nawe umutekano w'u Rwanda ariko hari n'ikintu nshaka kubereka bamwe mu bantu banduta muri aka kazi batangiye gukomoza uretse ndacyashyiramo itoroshi mu ndebe FDLR na FLN hari n'imitwe rwanyu ubutegetsi bw'u Rwanda isanzwe iri ku butaka bw'u Burundi hariya muri za kibiri byato nato wagiye wumva ko yagiye yica n'abaturage b'Abarundi mu bihe bitandukanye ariko kuri iyi nshuro ikintu kirimo gikomeye kuruta ibindi bamwe batangiye gushyiramo itoroshi babona yuko FDLR iri kwinjira i Burundi uretse ko atari n'ubwa mbere sinzi n'iri remeri nefu cyagaragara yuko u Burundi hari uburyo bwagiranaga imikoranire biciye mu bitwa mu bandira ko nibandi no mu mini prime minister generali ibi byose ngiyo ndebye mu rukuko kwa ndashimye ariko gufi cyane muri ibi bibazo by'umutekano w'u Rwanda kurimo ariko mbona ko tutarashiriyemo kose arakoreshwa byasa nkabyo akaba ari umukozi uri potential yego yaba ari potential kuko
icyo leta nkozi y'Urundi yaba yifuza cyo kutabana neza n'u Rwanda cyabarakigeze sinzi niba ari cyo gipimo bari bakeneye ariko kirahari umupaka warafunzwe urugero rurafungurwa iyi niyo urebye ibirego Burundi bwashyize ku Rwanda nabyo kano kanya twaravuze ngo ibirego since 2015 kanya bigize ireme muri 2023 ari aho twumbiye bagiye muri Kongo nyine ukumva ko nabyo ni nkene ni nkene Burundi bati redi tabarira aho mu Rwanda kaje kumva bitero tukumva byavuyeza uvira iyo mu gishanga cy'u muri side kivu n'ibyo bagiragirira nyine kumva n'ibihura neza yego none hari ku rugo tutaragira kure wabonye ko Patrick Muyaya bwa mbere yatangaje ku DRC igiye gusenya FDR ibi birahurira he nako na nibyo waruvuze na statement warumaze gutanga reka mbere kano bigiye guhurira ngiye nkunda gusoza mbereke biranega kugira ngo tutishara tukagira amanumu Patrick Muyaya yajya kuvuga ibyo nabonye sinzi niba harahandi yabitangaje ariko nabonye kuri France 24 cyangwa abanyamerika ariko sinzi niba mwakurikiye byose yavuze ngo ariko ari byo dusaba u Rwanda ariko harimo akantu kamwe niba nakita insinzi ku Rwanda niba nakita ngo imijugujugu iterwa u Rwanda imwe n'imwe hariyo batera ikabasubira cyangwa ikabagarukira Muyaya kumvikana ku rurimi rwe avuga ngo we are going to destroy FDLR first of all ni ukuvuga ngo ira itwikite muri Kongo kandi uwo numwe mu bagabo benshi nange kuvuga ngo bake benshi bari ku ruhembe rw'abagiye bavuga ko FDL itari ku butaka bwa Kongo ntambaraga yafite ntacyo yatwara u Rwanda banashaje benshi bari bagiye muri demobiliza baba demobilije n'ibindi nk'ibyo byo kuri inshuro rero ko baje kuvuga ngo tugiye kuyisenya ariko agahita nawe yongeraho ibyo basaba leta ngo yavuze ngo turasenya FDL umugambo urahari turi no kunonosora no kunoza atari ko birakorwa mu gihe u Rwanda rworo abarwakuye abasirikare muri Kongo ikintu wacyumvise yego turasenya FDL ariko ni mu gihe u Rwanda rero barwakuye abasirikari barwo oya yanakoresheje mvugo ngo gusubira inyuma wumvise yakoresheje mvugo gusubira inyuma ni ijambo rimwe we ashyigikiye Tshisekedi cyane mvugo ivuga ngo turwana n'abaturage ba Kongo turarwana n'abateroriste bavuye mu kindi gihugu pivoze mu Rwanda igihugu cy'umwanzi hanyuma bitwikira enko Kievide rero kuvuga ngo nibasubira inyuma gato buno Muyaya wavuze ngo basubiye inyuma nimo kuvuga ngo hari ibice twifuza ko barekura kuri nucuro bakagiye iyo twari twarababwiye utwara abategetsi nizangira ngo nguheje mu birunga hari ngo haba ibinyamaswa n'ibindi bumva ko ntiyigeze avuga ngo bavuye muri Kongo bakajya iwabo mu gihugu cy'u Rwanda baza kubakurikira bumve ko basubiye inyuma u Rwanda rukuye abasirikare babo muri Kongo cyangwa se abasirikare b'u Rwanda basubiye inyuma birahita bihura n'uko n'ubundi kintu cyose mu ntangiriro bo bavugaga yuko bagomba kujya muri za Nyiragongo mu nkambi iyo ngiyo bakarambika intwaro n'ibindi nk'ibyo byose nuvuga ngo kimwe mu bintu byahise bibwira abanyekongo bigaragaza zino no kwivamo ku butegetsi bwa Kongo batese ko mu bitaba abanyarwanda mudashaka ko mukomeza kurwana kandi mukavuga yuko nibemera gushyira intwaro hasi bari bujye muri Nyiragongo hanyuma mwiyemeje gucumbikira abanyarwanda ku butaka bwanyu muri Nyiragongo niba mugaragaza ko mutabashaka mwabirukanye nyine bakava mu gihugu totali kuki mushaka ko nibajye muri Nyiragongo muzatuza mukaba muri sefu ndumva ngo kakajagari ari gwa gato mu butegetsi bw'icyicaro Muyaya rero wavuze ibyo bintu ku buryo buri diplomatique ubona yuko bino tangazamakuru mpuzamahanga wabonye ko rifite influence ikomeye kenshi hari n'igihe bashyira kuri kamera batari biteguye nk'ibibazo bari buze kubabaza bagacanganya ikigwa gutyo bakivamo nyine bimwe bikaba byavugwa ariko definitive baba bagize bati FDLR trust kandi na kode abantu babonye ko ikintu bahise bagaruka wenda ngira ngo naragusubize abantu bose icyo bagaruka ni ukuvuga ngo gusenya FDLR kuri iyi nshuro abadiplomati bazahura wabonye ko hari amakuru amaze iminsi hano u Rwanda rwabo yarashatse muri RDF ndayabura ubutasubira tubwira yuko ngo hari gahunda ubundi butasi hari general statement bahereza public cyangwa se bahereza abaturage ubwo ntabwo ari ubutasi abakoze public relations bashyikiriza raporo yabo abakuru ba diplomasi ku ya 20 n'iya 21 barongera bahurira murangura ariko mbere yaho gato hari n'amakuru avuga ko bahuriye za Rubavu ariko batangiye kukumvikana uburyo FDL ibuze gusenywa hakazamo n'icyo kintu cya misiyo ngo y'iminsi itanu ivuga ninze kubikonfirima nta rwego ruri official nayo tubona ntuze official statement ivuga ko iyo misiyo koko RDF na FARDC bayikora ni rwanda ariko byanashoboka nyine ariko tukibonera uburyo bigoye FARDC rareka umusirikare w'u Rwanda yambuke hariya na madowadi wa n'imbunda mu ntoki
ukabona ko bikubiye gakije cyo n'iki banamushinja ko ari yo muri 2023 uye gupinga ko bitakunda birashoboka nega nta mwanzu ubaho nta numukunzi wa muri politique ariko kwibaza isha nitubona abasirikare bakomeye mu gisirikare cya Kongo FDR ririmo bari kubwira ngo kirimo ndasi cyangwa bazakuramo bamwe baciriritse bari hasi kimugende abandi basigaye abaciriritse ubwo arameze bate ku maranka ari hasi babari abirwa barikarama ko nta bikoresho by'igisirikare abirwa barikarama ko ibyo kurya byashize n'ibintu bizu kugira ngo ntibaba bambize mu gisirikare uciriritse babonye se ko ari induru hagati ya Wazalendo na FDC bamwe ngo bahabwa ibyo kurya turiste kabiri mu kwezi abandi bakaba bakubita amezi ane ikisazi mu maso ngo nibari yatwumva bagurisha imbunda n'amasasi nibari yatwumva bari kurasa abantu hano igomba bakabiba n'ibindi nk'ibyo rero wenda nkusubize uwo muyaya kuba yatangaje birangiye ikintu cya mbere nabonye mwo ino tangaza no kumuzamanga nakubwiye muhari uburyo ari abahanga cyane akenshi nabone babantu baguhostinga warabonye umuntu nabonye ubabasha rimwe na rimwe ntabwo ari fanatizi perezida Kagame na Museveni na Louise mushiki wawe na Julius Marema abantu bari mu bantu babasha ariko kuri international media hari abanyafrika benshi bazigerageza kuzihaburarwa ariko icyo tureba hari kuzihabura umusaruro yego ariko se byakimi ibibazo bingana iki muri kamwe nakunze mu bayobozi bacu ba Afrika bavuga bavuze hari ijambo Louise mushiki wabo yigeze kuvuga kuri CNN Al Jazeera aravuga ngo democracy is not about coming and going it's about what you do in the office munyenekereje burundi buravuga ko mu kinyarwanda nta rurimi rusobanura urundi rurarugenekereza bavuze ko yaravuze ngo demokarasi bari bamubajije impamvu His Excellency Paul Kagame akomeza kuyobora ngo kubera cyadahereza abandi ngo bayobore arabwira ngo rero democracy is not about coming and going it's about what you do in the office cyangwa se demokarasi ntabwo ari ukuza ngo uhite ugenda ahubwo se uri gukora iki muri ubwo muri office niba uri gukora neza kuki twaguhindura none se ikipe zigeze zikina mu gihe 99 ugasanga umukinnyi akinnye match 18 rimwe arasohorwamo iyo harabasohorwa ku minota 20 kandi ibyo nibyo wenda bamwe muri bo banahembwa menshi ngira ngo rero nibyo ahubwo accountability yagashingiye kuri performance ya ubu se reka nkubaza akantu kose reka mbi burere gatangire ku Rwanda rimwe na Fatmi sibyo sinze twende none se jumune ni yari yemo ndagata cyane ariko tutarumva burengera zose bwo kritika oya ni twebwe insina ngufi nyine baza kugaba kutwo dutero twabo twamagambo iyo utabashije rero gufacinga ibyo bintu rwane nabyo ni nuko bagukuza icyo bashatse rero nge niyo ndebye mu rako ibyo bintu rwabashe kugira gute rwangana nabyo so rero niho nakubwiraga ngo muyaya wenda yavuze ibyo bintu nyine kuko naga nta kwitwa no kubihungira ariko mu rwego rwo kwanga ko ari buze kubazwa ibintu adafite ibisubizo no kubivugira iki wavuze ko tugiye gusenya FDR inshuti zacu ntugaragaze yuko hari ikiguzi u Rwanda rusaba gutanga kuri ikiguzi rero nta kintu nibyo bavuga byo gusubiza abanyinyuma abasirikare nibyo byo ku nta nubwo bavuga ngo u Rwanda ruzadufasha gusenya 2023 ati yeti kuri abasirikare barwo ku butaka bwa Congo icyo cyonyine so rero urumva ko n'ubundi y'idefense yanashubije neza buriya yanashubije neza nk'umuhanga kuko n'ubundi nagira ikintu cyasaba ko ngatese bibiriya bintu bavuze wabisubira amategeko navuze yuko abasirikare b'u Rwanda batari hano natwe twabasubiza n'abo baturage babo ari muri FDR ari yari nta byaba birangiye nta kintu kirenze Yes. Imirwano muri Masisi irakomeje. Birahurira he ni nuko ngufu gusenya FDR. Intandaro ari ukurangiza M23. Ibya Kongo ahantu bicangiye. Ni FDR nabo bayobozi bamaze iminsi binjira za Burundi ngo nuko hari gahunda yuko ano makuru yatangiye kubageraho. Muri yereka bino bintu biri kuvugwa bamwe babyizereramo. Abandi bagahabwa amakuru ati nimutuze tubatumye. Zira amatiyo hata abanyapolitike turabazi bikaba binavuga ko rero aba batangiye kwigira i Burundi bya hato na hato ari abari gushaka mu gihe bizaba birabuye ku butaka bw'ikinshasa exil ya kabiri zaba hariya ku butaka bw'urundi sibyo kandi ko nishunguye wumva ko nabyo byaba impamvu ifatitse Wazalendo n'ibitangiye kwitakana igihugu yuko ntacyo bayimariye bayifasha bamwe bari kwicwa n'inzara kandi Wazalendo tukabona ko ari iri familia cyane na FDR ushobora kwihuriza imbaraga n'iyo FDR tuzigira i Burundi ko batwemera banatwumva twikomereza ariko u Burundi ni mukora ikosa ryo gukingura FDR ku gipimo kiri hejuru
basanzwe bariyo amakuru ndavuga ko buryo mu cyangwa ubundi bakorana biroroshye kuko dufite ubutumwa rw'abantu birenga 600 na bakatiwe n'inkiko ariko utabwo mu nzego bakora ubundi butigeze bugarura mu Rwanda ngo bashyikirize inkiko so n'igipimo rero cy'uko imikoranire y'ubundi na FDLR ubundi nta nkuru cyashya yabirimo nta no guca igikuba byabiranga so ariko iyo mihwano warumbaje ati rahurira n'ibi biri kuvugwa icyambere yimbona ko muri FDLR ni naba bugwaza rendo harimo igice kimeze nk'abadafite icyo babona kitanazi icyo kirwanya kirwanira ibiryo kirwanira aho kiryama kirwanira no kubona kirwanira na manipulation ku buryo bakwizeza ibintu runaka none ari ngiye kuvuga ngo bambara ubukire byo ni izina rikonda kugira abantu benshi mu Kinyarwanda ariko hari abarwandira gusa tubundi bucyo wanyumvise wakajya akajya ku kiwanja hari yakurasana uwo yita umwanzi haduhemo 23 ukamucanaho umuriro yatomboka yatombora akamugo akamucika akamuva mu menyo agahita akomereza uguma mu iduka kwica abantu akisohokanira amatelefoni ngeje ubona abonye umusirikare rwose muto yabanje araza acunga left acunga right uko bimeze akaduka kari kari imbere k'umwana muto w'umusore yinjiyemo ahita amuragira kino gikapu abasirikare baba bahetse pakira utwo dutelefoni n'udukweto nabonye bavanze fone y'inkweto yarimo n'amatelefoni yose umwana ashatse kujijinganya ngo yirwaneho hese amwerekeza aho imbunda umwana utaho kugira ngo ndasuke yarapakira ni urugero rero nari mwaye uvuga ngo igice kinini cy'abarwanyi b'igisirikare cya Congo ni ibice bibiri buri hari abakanyekanye tujya tubabona pe barwana bazi icyo barwanira akaba n'abandi birwanira gusa ngo majorite rero yego majorite ni iyihe majorite ni iy'abarwana kugira ngo buke kuko igihugu bwabo cyabatera erega buriya na Congo mu kuri kwanya ko Congo nta gisirikare ifite ni amarangamutima ari muri ibi bintu narakubwiye ngo nushaka kumbura nyinyumvisha Kongo ko ifite igisirikare SANDF iri gukora icyari igisirikare cya Mali muri cyari FDN iri muri cyari MONUSCO iri muri cyari uyu mucyancuro wa Romania na Bulgaria na mu Rusiya ari oya inyungu zabo zirenze za gisirikare zabo bantu bariyo ariko bigenda mu izina ry'uko igisirikare yego nyine aho rero bihita binyemerera no kunyorohereza kuvuga ngo nta gisirikare ifite niba bari abantu baza mu izina ry'uko baje gufata igisirikare ngo mfite icya gisirikare gere bakigize zero nk'umusirikare tuze amahame y'abasirikare oya none se nta partnership ubaho cyangwa se imikoranire ariko reka mvuze akantu gato ubwiye RDF ngo turabona ntacyo mwafasha u Rwanda kugusekiriza Rubavu reka twizanire abahungu bazava muri Marawi nibo bazajya babikontrola abasirikare basanga ba RDF bari Marawi bazi ku gihugu cyoroheje abasirikare bo muri Marawi ngo baze guhagarara hari mu RDF hari yajya byumva te mugongo bamaze kumutesha agaciro umubwira ngo wowe wari uhari nk'abasumba gutira twizari wa Marawi niyo twari twizeye igikongo yakoze yagenda ifata abo bantu bakava amahanga bose irabateranya bababwira ko baje gukora ibyananiwe n'abana b'igihugu icyo gisirikare bo wagifashe kirahari ese niyo yabikoze ngomba kwibaza gutyo ari umusesenguzi niyo yabikoze ndabikwereka muri ubu buryo hari ukuba hari birabanza bakajya mu nyandiko kuko hari icyo twita partnership cyangwa se zino contract imikoranire ya Wagner n'ibindi nk'ibyo byose ariko turabireba mu ndorerwa mu gihugu ariko reka mubaze bwana rero biroroshye cyane yego n'ubu bya Afrika dusangiye amateka koroha kwacu turabisangiye gukoreshwa kwacu burira nabyo dusa nk'aho tubisangiye n'ubukoroni akenshi turabusangiye ariko tukibaza ngo kuki bimwe mu bihugu bibasha kwigobotora ibyo bintu tukumva hano kwa Dumbuya bafata risiki bakavuga ati nta musirikare w'umufaransa dushaka kubona hano ingaruka izo arizo zose twebwe dupfese iyo ni Afurika yakaba ikenewe kuki u Rwanda rushobora kuvuga ngo nta musirikare w'umufaransa wo mahanga uzi mu Rwanda ufite meze nimwe none z'u Rwanda nuko rudafite threat kuki rubasha guhandura ibyo bibazo none rero uzi unyumvishe ngo Kongo ngo ntabwo ari iyo yabikoze Kongo impamvu ababiyikoresha ni uko babona ko ariho hari icyo sibyo oya niho hari ibiryo bo ibiryo ni ingingo imwe ariko si cyo gihugu cyonyine gikize cyane reka bo kiba kize cyane reka tubyemere munsi y'ubutaka hejuru kirakenye yego ariko se twibaze ko ubukene bw'umuvumo ngo tuzahore dukoma amashati rega nta kundi nta kundi byagenda nibura se okay nicyo gihugu gikize nibura ko tutabona na percentage ni imwe gu saving icyo gihugu uno rumumba watwikiwe yo twigize ko tutarabona nibura undi muntu nk'uwo wapfa kusaza n'imigi ntagire icyo akora gifashe iyo Kongo ariko sasa imigeri yerekana ko ari umwe n'igihugu kuko warwanira icyo gihugu bisaba iki rero bisaba tugera no ku musozo bisaba iki bisaba ikintu gikomeye aba basesenguzi tugira aba pan-africanist bakomeze ese ubona wundi hari influence bakora ibiganiro byabo kagaciro itangazamakuru rya Afurika rihabwa birangira kabujijwe mu sibyo
Oya ndavuga aba basesenguzi bacu bakora no mu ndimi zacu. Yego nicyo nari ngiye kukubwira. Baraza basesengure. Berekane ingingo. Njya mbona witwa Lefuka akora mu mugi Faransa na wenda mureba njya mbona Dr. Bagirishya we. Reka nkwereka kantu. Abagabo bavuga ibi byose nabahanga baba banabibona kandi mu gikuru burako batajya kure yikure. Ariko uburyo amareta bafata. Sibyo? Hari no kuza ugasesengura kuriya ukagaragaza imbaraga nke za Kongo. Nabonye na wa mushuti wawe Professor Lumumba wa mugabo ukunda cyane yageze mara sarara kandi yabonye ko bitagira ni product. Nanjye kukumvisha ngo the way itangaza makuru tire na uri gufatwa muri Afrika nago rira mvuze kuri taranagira gaciro ki amarita menshi atari itangaza makuru very clear. Iri itangazamakuru rikora kuki kuri politique ku buhinzi kuri politique eh kuko usanga benshi abanyamakuru bakora ku nkuru za politiki akenshi baba bari muri korodori imeze nk'arabanzi bamareta amwe na abyumvise niba rero ribuze kuza kagaragaza FBS Republika ya Demokrasia ya Kongo cyangwa n'ikindi gihugu natunze agatoki aho kugira ngo bamwumve bumve yuko nibyo yavuze bishobora gutanga umusaruro one way or another yatangiye kurwanywa kuko hari abo yashaka gufata kunda bo bashaka kwibera n'ese nk'ubu urabona ko ari umutegetsi wa Kongo uhombye n'umwe muri abo baburiho niyo baramuhindeje akagipanya. Biragoye ko umuntu yagaruka kandi umushahara we uzira igihe ngo ajye kugira atari ku burasirazuba bwa Kongo hakabaye uburyo bw'ibiganiro n'abaturage bacu bakicara bakaganira wese icyo ashaka ari iryoheye niyo abonye n'umufasha kwiba Kongo we atavuga ati nawamenye ngenzaba ntari narigendeye reka muri ibyo nkora nishyire mu mvuka y'ikigendeka bikunde hari ibihugu bimwe na bimwe rero byagiye bibasha gukora ibyo bintu wenda hari ibiri kubutangira ubu ngubu u Rwanda wenda uri buze kuvuga ngo hari abambwiye ngo nuko ndutinya henda ababwiye nimumbwire ibintu bibindi buze kuvuga ntabyo nze tubiganireho. Nenge yuko igisirikare cyacu kiri gukora akazi neza hari umuherutse kumpamagara kandi n'umwe w'abantu bakuze yaranshinje ngo irimo amarangamutima ariko ibintu bitari sawa ku Rwanda buriya nabyo tubitunga bagabye kuba batumye n'ibyo akabigenda gutya n'uko tujya dukunda kuvuga ku mategeko y'u Rwanda amwe n'abayicyuho arahari menshi ndetse mu bitabo ariko ku buryo kuri filime gusa ibiri yene zibyo arahari berekeye bayo mvuga ngo ariteze n'inka yayo igenda ngo bite nk'iri tegeko irihe ahubwo twagiye hari icyapfuye ahangaha irihe irihe ntabwo ari rimwe cyangwa menshi akenshi jya numva bavuga ni nk'aya ngaya yandi yo kumara iminsi 30 mu bagufunze kugira ngo bagushyigike shobora no kumaramo imyaka 5 umuntu bamukatiye iminsi 30 wende ubushinjacyaha n'ubutabera n'ubugenzacyaha bafite ibyo bahita basobanura muri iyo minsi 30 irarangiye afashe indi 30 irarangiye kuburyo ashobora kumara iminsi 365 n'abayirenze noneho akabuguriya Brown yarayirengeje akabuguriya umuntu abura nakabumwira ngaho nsubize twigeze tubona icyo uriya muntu maze muri ya minsi 30 gasatira 365 kimukurikira mu gihe abaye umwere ariko rero naho nabongeye kuvuga ngo niba umuntu amaze imyaka 10 akabumwere ngo birangirira gutyo iryo tegeko naryo umuntu akora kurenganze ari ukubangamira uburenganzira bw'ikintu n'umuntu uretse ko atari mu Rwanda gusa nani muri rusange niba umuntu afunze imyaka 10 ubutabera bukazagaragaza ko uwo ari umwere kuki nta rundi rwego rushinzwe kuba rwamurenga kuko inzego zakoze nari mu kwegeranya ibimenyetso no gukurikirana iyo kesi njye niko mba mbibona niko nahita mbitekereza njyewe mfunze imyaka 10 y'igihano kimfata y'icyaha nkurikiranweho kimfata itegeko ryari ku ngungahanirwa cyacyaha hanyuma ko mbaye umwere niri itegeko ryera indege kuko nararenganye icyo gihe nemere gukurikirana za nzego zankurikiranye kuko cyanshinje ibintu bashyiramo ubuswa wenda cyangwa baranakura na ruswa n'ibindi nk'ibyo byose birangira njye ndenganye imyaka 10 irashira mbaye umwere ariko ngiye kuba afite itime ngende gutyo gusaga ntangare inzira iri gukunda usanga ubuzima bwaransize bayaguhungabanyije mu mutwe ariko ugasanga birangiye nyine ngo abaye umwere n'igitangira atahageze ugasanga muri uko gutaha nta kindi kiramukurikira mu mutwe ariko ikigaragara cyane wenda ibyo by'imyaka 10 mu Rwanda sindabibona cyane ariko wa minsi 30 igasaga imyaka abantu bashinzwe amategeko muzatureba ibintu bigenda bityo uriya muntu amaze imyaka ibiri bikarangira tubonye ko inzego ze wenda zagize rantiri mu gukurikirana kese n'ibyo kano kanya twifitiye ubucucike mu magereza kano kanya twifitiye arahari yagiye ahari agiye ahari no muri minisiteri y'umuryango n'iterambere ry'umuntu n'iterambere ry'umuryango nje prof bari akazi kenshi bafite serivisi ngiye maze iminsi mbona ibi bintu ejo bundi nibwo nabonye ko u Rwanda dufite kesi zisaga 200 zirenga 2836 za gatanya zimbuye minisiteri y'umuryango n'iterambere ry'uburinganire ese hari kampeni zibamo
zo kwigisha kubana neza kwigisha kubana neza ahubye mutwende ngo ari amakesi nyikuzi kwikurikirana twumve ngo hari uruhare rwabaye muri yo ministeri ya departement bishinzwe yo kubanza kubicaza bagaca mu muzi bakareba n'iki kigiye gutuma batandukana kidashobora guhandoringwa Je suis un peu plus de temps. Bariya na bagiye mu buryo buri legal mu mabwemewe n'amategeko uzaba papa baba mu mageto bivuye mu rugo bavuye mu rugo n'abagore bavuye mu rugo bataye abantu turababona abo nibo benshi kuko no kuburana urubanza rwa gatanya birahenda hari abadafite ubushobozi hari abadafite ubushobozi bitemo kunyimba kigendera mu masa no kwanga kwiteranya zo se ningira na rimweretse ngo mu Rwanda itangazamakuru ko mbibona hari cyo haraganirwa itangazamakuru bagatanga n'ibitekerezo none bigakemuka hari n'ibidakemuka tuba tugifite gihari no gukomeza kureba uko bihagaze uyu bwaye ngombwa ngucisha imboni hirya no nuko biba bimeze warebye ejo bundi depute ntuza cyaguranye baramurashe birangira kuriya urabona ko muri Afurika twebwe bwacu turakitera nyine n'iyo Kongo ngo nagarukagaho turiya ngo ubushobozi bw'amareta amwe n'amwe turakitera donc twebwe bwacu nitwe tutarikunda ntabwo mwajya mu ramunyumvisha ngo kubera umutungo wa kujya repressia Kongo ngo tuzakoma amashyi ngo kuko ubuzima bukomeze bwe babiyabica bicwe umutungo gutyo gusa za China se nize fite ikongo US umutungo ni cyose gutaka bwaje nabikegeranyirize kubona ko ariyo ya mbere ku isi rwaje bwake Kongo se ndiri ku mwanya wa gatatu mu bihugu bikeri ane se kuki n'ibyo biri kwa bafite yo mabuye n'ibindi nk'ibyo byo usanga ko rero ibyo bya twari kuzavuga ngo ko bafite umutungo itsoke nibura ngaho niba gukoreshe n'abawiba abawibi ariko nabugira icyo bamari none ari mubwiye ngo nta gisirikare bafite icyamuzo ku bijyanye na domene y'igisirikare cyari byarashobokaga abaturage ba Nyekongo bava abasirikare beza ariko leta iriho ubwayo niba navuga ngo yarabishe sinzi uko ndibuka yarabafashe nyine ibagira sitati ibagira sitati abantu bari aho gutyo tubona mu myambaro ariko badafite ikindi kintu bashobora kujura nta yindi rero bashobora kujura niyo mpamvu ubona babazanira bo bakava amahanga bo mu mabara yose ubundi umuntu wese ushobora gukora ikiraka cy'intambara Kongo iramufite ariko se byirabona bitaye umusaruro bitanga ubungana umucancuro nyine umucancuro nyine incuro yo yagwije ashaka igijeje mbwo yashatse yifata mu mufuka cyane reka tugeze ku musozo urakoze cyane rugamba ndagushimiye reka nanjye mushimiye bwana munyamakuru n'abagukurikije urakoze cyane naho ubutaha